cyo fana bakomeza kugenda binjira gahoro gahoro fana bo barakomeza kugenda binjira gahoro gahoro kabisa anyuma atasyo bararenga urusoro bagaje ku rwande rw'iburyo arayiposo riko tanga passe nabi umupira no gutereka imbere zamo rerenzwe na bonheur ategeka imana kaba rero aruko ibintu byifashe bonheur avuga ati rimagara neza agapira agasunikira rwa tubya abdul turakumye n'ibiri kipe yombi aracyashakisha aho igitego cya france imana amabisi ngenda imana eric gasongo umupira kwa rwa tubya abdul watubyaye abdul arayipasa umupira muremure ariko borokera umuzamu ndi kuri yo pasiyan mpira kwande ku muvandimwe ibutyanje bizimana tera umupira muremure konga n'umutwe basara amagaje ariko arawirengereza butyanje mpira no kurengurwa n'ikipe ya siporo umupira no kurengurwa n'ikipe ya siporo barawurengura fafa kwagana ijuru ishimwe ria asubiza muri defense rubundi kwa kamufandimwe semana mablene eric tension kapsa bo reka turebe reka buri wa hasi subiza kwa kapiteni rwa tubyeyi barakinira inyuma subiza inyuma kwa eric atansiyo umupira kwa ogera aracyacengacenga babiri asize umupira n'ubundi inyuma shyira umupira n'ubundi inyuma kwa aimable nsabimana iyo ni rayon siporo bashaka gukurura amagaju ariko nayo yanze kuza atansiyo ogera joakim ogera arayihande pase karisa rashidiyo ni reyo bo karisa rashid arayipasa arayishota ariko baracyawufite arakwica ogera arinjira yihuto ariko umupira bawumukuraho neza cyane kabisa nta kosa niri narimwo bita dushimana janvier aratabara umupira urarenga no kurengurwa na rayon siporo iminota 20:25 ubusa ku busa abantu n'ubu baracyategereje amatsiko ni menshi tukibutsa ko amakuru ya radiyo rwanda aza kugera ku isaha isa mbiri barabizi ko imikino yatangiye saa 12 kama kawaida kabisa saa mbiri iyo mati irangiye muhite mukurikira amakuru nta kibazo n'iki na kimwe rwatubya abdul umupira kwa ruvumbu atansiyo cyenga abantu babiri manu ariko umupira bawukuraho amagaje barawupapuza barazamuka bihuta atansiyo narisisi kapiteni arayipasa nibyo ku ruhande rw'iburyo aracyacenga kapiteni narisisi bose ariko aragoka neza cyane umupira awukura rwatubyaye bakina neza cyane gonga n'umutwe ariko umusubizo rero gato n'ubundi bari mwarariye sibyo ko ni umuvandimwe janvier we yarahagobotse kabisa hasore kipe ya siporo bararira 25 my dear friend kipe y'amagaje bose kipe ya siporo atasuye kigeme reka turebe kurane atasuye barizamukira bihuta cyacengacengano ariko umupira tereka muri kona kona kipe y'amagaje akazi gakozwe na rukundo abdurahman ndetse n'uyu muvandimwe ndize ino zake kigeme kigeminyo atari kabisa kipe y'amagaje yasubiranye bangirayo yasubiranye abakinnyi bayizamuye barimo dusabe jean claude ndetse na kigeme abakinnyi babanza kujya kuzunguza urushundura bavuga bati ntawamenya niba bonheur nta kintu yashyizemo atasaka turebe ikono ariko bakizi izamu neza cyane umupira ugaruka kwa ruvumbu yanga kurenga utera muremure fafu washakisha ogera ariko ogera bamagazeho mu by'ukuri ari babiri bamwegera urabona ko aya magaje arakina
kubona biteye ubwoba amagaru yatambitse mukuru kwiza kwa ndarya 20 bati iyi mukuru kwiwaya waya amagaju atambika etenzera ati etenzera meya kwiwaya waya none akoze munsi naza batwi kipe Rayon Sports akiri kare namba 5 mugongone kabisa tereka mibao nziza cyane kabisa defense ya Rayon Sports irahimanga mangirangaye ya la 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 amagaru chimwe chipe Rayon Sports ubusa kone chipe Rayon Sports kone chipe Rayon Sports cyangwa traffic ushobora kubitera amahirwe kabisa traffic kabisa yibikubaza abinyamagara mujyane bibure musanze banana wahindi ya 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 musanze jinda wahindi mwimana mwemo ya tutesha ba eh ubwo nabwiraga FDA code za musanze banana wahindi na jinda wahindi gatanzwe bikona atansisho tariko pira utera juri zamu Charles Bale umpira no gutereka imbere zamu hanyamara nabwira ngo igiciro cya Musanze wine agacupari 500 gusa hanyuma bifuza kurangura ikaze ikabirangura ibihumbi 10 gusa inzoga za Musanze ziraboneka mu gihugu hose ukeneye ibindi bisobanuro bareza kuri 07 39 540 956 cyangwa 07 39 540 961 uko rero uko bimeze iminota imaze kuba 30 amagaju kimwe Rayon Sports ubusa tera ku muntu wasara ni kufa ikipe Rayon Sports gufly ikipe Rayon Sports ikarita y'umuhondo ikarita y'umuhondo obita Salma ahita izahura ni kufa ikipe Rayon Sports ikarita y'umuhondo Salma ahita izamura ninde bayeretse nani ndeshimiye Edouard niba ndeba neza kufra isa nkengame gato cyane kuri rwanda rw'umusore kwa kuri rwanda rw'uburyo rw'amagaju akaba agiye kutera uwo bita Luvo Mbertinzinga mwana mboka frekinwa attention reka turebe kufra ikipe ya rayoni abareyo barategereje kureba niba baza kwishyura ariko uyu mutoza witwa Nyonga wa Maxi umushinga naho yaravuga ati kabisa turatera mpaka 90 kufa ikipe Rayon Sports attention ko ngoma na mutweza cyane amusifuse no gatumwa mukina nabi cyane umuzamu ni kuri yo patient amuzamu umurundi ufatira amagaju no baracyaryamye hasi iminota 31 amagaju kimwe Rayon Sports usa Claude atari kabisa match yabaye open match iryoshye match ifunguye abafana ba Rayon Sports bifashe mapfubyi akagoma niko kanira bamugane wandirimbo yabo ariko ikitwa urwamo kitwa gushyigikira ikipe mu ndirimbo byo byarangiye bamwe bifashe nk'abagiye guhazwa abandi nk'abagiye mu misa ya mbere ni injury break bakaba barimo baravura umuzamu ndi kuri patient ariko urabe abazamu b'abarundi babonye rukundo wa nezime wa polisi reba n'uyu musore patient ukuntu ari umusore kabisa ujyagararo cyane ni umusore kabisa umusore kabisa bamureba ari nko muri 83 gutyo na kane gutyo na kabisa umusore amakora itaye nziza y'abazamu umutwe kabisa hanyuma we muhinzi ukurikiye radiyo Rwanda sinzi muto y'ibigori wifuza kuzahinga
ariko ba defense hano yaba miti yaba kura kwa miti maiza kibyateje cyose gikomeye cyane kabisa abona ko aba tipe ba magaju nabo ba bafite amataya atari mabi ni abasore barebare cyane kandi no kumitwe nababonye baragenda urangaye bakigutera ubwo rero kabisa kuko urabona ko hadeste kubahagararamo cyangwa uyu musore Abdul Rahman nina basore bibisigira ubona ko ebana nyatari birasaba kwitonda atasiyo kalisa cd asubiza inyuma ariko kukirayo sport kiri subiza inyuma buri gihe mitoreze bimeze bite barososi baradafata bagasubiza inyuma mpira kwa rwatubyanye minota 33 amagaje mu bufundi kimwe Rayon Sport ubusa atansiyo kuraho barizamukira atansiyo umupira umusifuzi w'igitambaro arabanza ategereza hagati wa hagati no aramureba barareba bamwe cyemezo ntabwo bari bagihurijeho hanyuma rero abahinzi mutwumva nuja guhinga ibigori imbuto nziza cyane yatuburiwe hano iwacu mu Rwanda iturwa na Tree Seed Company Limited tera imbuto nziza cyane yo mu misozi migufi iciriritse n'imiremire ikaba rero ituburirwa hano mu Rwanda imbuto ya Tree Seed Company Limited ibipfunyitse mu vinyenga bya kaki atansiyo ngayo magaju n'ubundi atansiyo ariko ntabwo urarenga ariko kona sarma aravuga ati ni kona kandi nabonaga ba umuteye oya sarma ari nuvuga ngo ageze dute aho asa nkaho yari yerekeje umubiri agiye gutunga ukuboko ko ari uwo gutereka imere za muryariyo yerekeje igihimba ariko ukuboko aribeshya mu mutwe yerekana muri kona kandi yakwisubiraho ku mwanzuro atansiyo kona y'amagaju kona y'amagaju kuri munota wa 35 umukino mwaje afite kimwe ku busa bwa rayoni reka turebe izi marirwa mihigo z'akarere ka Nyamagabe atansiyo zamura gonga n'umutwe ariko terekaho nawe umupira gutereka imbere za murya boneri nebya kabisa nabwiraga rero imbuto nziza cyane z'ibigori zituburwa na Tree Seed Company Limited akaba ari kampani hano mu Rwanda imbuto za Tree Seed Company Limited baze gupfunyikira mu finyiga bya kaki byanditseho Tree Seed nama agambo y'icyatsi kibisi hanyuma ubu noneho ntabwo aribyo gusa Tree Seed Company Limited irimo iratubura n'ibishyimbo by'ubutare ndetse na soya ni mukora na Tree Seed Company Limited mwiteze imbere mukirigite ifaranga niwifuza kurangura imbuto no kuzishaka uzajye kuba agro dealers bose basaba imbuto za Tree Seed Company Limited wanabamagara kuri 0782 520 914 akaba ari ukwemeza rero mpira kwa nyine manerika 35 amagaju kimwe cyo kumvira muremure kwa Charles Bale imbere izo Charles Bale aracyafite n'umureyo umusore w'umugande hagarika neza kura umupira garuka kwa Kigeme barakina batuje kabisa umupira muremure cyane atansiyo Abdul ariko agonga n'umutwe umupira awusubiza amafanwe boneri nawe yihusa konsemana aimable sabi imana aimable yamukiranye umurongo wacika kabiri yihuta cyane minota 36 ishyira 37 tujuho amagaju kimwe rayoni ubusa mpira kwa Kalisa Rashid atansiyo Kalisa Rashid arabasiga atansiyo atinda kumuho ariko kiziza amerekazi umupira neza cyane ariko dushima imana Jean Vianney aratabara atansiyo pase ngayo amagaju pase za panapale reka turebe barakina neza cyane n'i Burayi atansiyo umupira kwa Nyakagezi mu ruhande rw'ibumoso nguwo Narcisse nguwo Nyakagezi pase za panapale kina neza cyane amagaju umupira muremure cyane aba bana bazi umupira Barcelona,
kabisa ega magaju bega magaju iminota 37 amagaju kimwe Rayon Sports ubusa Claude agata ubuyobozi bwa ETK Ecole Technique de Kabgayi ishuri riri Kabgayi mu karere ka Muhanga baramenyesha abifuza kwiga mu mwaka wa kane level 3 no agatano atasenda to turembereza birokomeye amagajo wowe kapitani Narcisse arazamuka wenyine asiga abadefanseri bose ba Rayon Sports agiye kudepoza kabisa yamaze kuplasa kubwa marayika murinzi marayika Gaburieli amanukira mu itwa Bonere tegeka Imana aramutegeka aramubwira ati kuramo umupira umupira umugonga ku murundu uva amacyari cya kabiri cy'amagajo we yatora amagajo ibintu arimo arakora kuri Kigali Peresadia yadominiye umukino mu gihe cya mbere cy'umukino amagajo arimo aroza amaso abantu hano umupira wo hasi w'iburayi pira uryoshye cyane kabisa pira nuri kore amagajo kona barayitera fafa ubwo ngana umutwe umupira wo gukuraho yego we igitego abashabika amagajo hano mu muhondo bari bahagurutse kabisa cyari cya kabiri cyari cyabazwe la falaler Boneri akora save uyu mwaka ari hari katurebe cyane sibare isho tariko umupira ntiyawushyira kukiranye neza ngo awubike agufashe neza kabisa mirongo itatu n'icyenda amagaje kimwe Rayon Sports busa nari nanjye kubabwira ibya Ecole Technique de Kabgayi ETK bafite imyanya mwaka wa kane ariyo level 3 n'uwa gatanu level 4 mu mashami y'ubukanishi bw'imodoka automobile technology ubwubatsi building construction amashanyarazi electrical technology bakaba rero bandika mu minsi yose y'akazi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu kuva saa tatu kugera saa kumi n'imwe usabwa kuzana indangamanota y'umwaka wa kane n'icyemezo cy'amanota wagize mu kizamini cya leta cya turokome abaziga mwaka wa kane level 3 bazatangira kwiyandikisha amanota y'ikizamini cya leta cya turokome cy'umwaka wa 2023 amaze gutangazwa abifuza kwiga mwaka wa gatanu level 4 bo bazana amanota bagize muri turokome ndetse n'indangamanota y'umwaka wa kane barangije hagati aho hamagara 0 7 2 3 5 atasa Claude Claude birakomeye mbere azaba amagaje n'ubundi kigeme wowe umupira kwa Abdurahamane kino umupira kwa Nyakageza arayizamura ngombwa n'umutwe n'ubundi ariko ni umupira agenda urenga no kure ngombwa n'ikipe y'amagaje amagaje afite ikintu cyitwa amakontra atake cyangwa bwa atake purase mugenda muhana ahantu abantu basiduka mugeze mu izamu akora ku mupira iyi mipira itatu aba ari mu izamu rya adiveriseri ati biri inyongero atasa Abdurahamane ariko arawurenza uwo bita Didier mpira no kurengurwa n'amagajo manifa printing house ba printing banners sika one way bakora ibyapa binini n'ibito n'ibyapa byo ku butaka bandika ku myenda y'ubwoko bwose bandika ku bikoresho byose byo kwamamaza imodoka amakaramu ibikombe events n'ibindi atasobanura reka tubanze turebe Claude ngo kigeme atasora itanga hagati acomeka pase kwa Nyakageze kuruhande rw'ibumoso cyangwa umuntu aratagangara hariya arizamukira yihuto nguwo Narcisse imbere y'izo mariko bati mwarariri umupira no gutereka imbere za mu rya Rayon Sports ririnzwe na Boneri bati mwarariri kabisa aya muvandimwe witwa Narcisse muvandimwe witwa Abdurahamane sha mega bakinnyi b'abahanga my dear friends ndi kuri yo pasiya kigeme azamuye urwego dusabe Jean Claude Nyakageze ntiwamenya ko n'undi wawundi uvuye muri Musanze ejo bundi kigeme ntiwamenya ko ari umwe uri muri Mukura ejo bundi wagira ngo ni abakinnyi bake my dear friend
hanyuma bakora ibitabo by'ubwoko bwose bifite karite nziza, baranguza ibikoresho byose bijyanye na promo na promotional materials. Manifa Printing House bakora mu mujyi wa Kigali ku muhanda uwo munsi ibiro by'umurenge wa Nyarugenge hafi na Ferouge zijya I Nyamirambo. Hamagara 07 8 3 1 5 7 0 1 cyangwa 07 8 3 1 5 7 4. Kapsa. Manifa. Ibintu by'ibi big screen byo mu flat binini cyane. Ubona byakano mu mujyi wa Kigali abantu bamamarizaho. Manifa niho bari kwisonga mu kubikora. Woko mesere rwa cyacu cy'amere cy'umuntu cyikaba kirangiye. Gitego kimwe cy'amagaje mu bufundo. Kubusa bw'ikipe Rayon Sports nayo ikomoka mu majyepfo ari I Nyanza. Kimwe cy'amagaje byo gukora neza. Ntabwo twibeshye. None rukundo igikomo. Ariko se kwizige. Ari gisagara. Koko magara atsinzereye wiki ati nge ndumva ari inzozi pe warumva ari byenda gusetsa ahubwo amagaju babagiye half time ari bitego bitatu kabisa hari umupira bahaye rukundo ahagaze imbere izamu wenyine afatwa n'ibirwanyira ngo ni nk'amashanyarazi umupira uta muri vestiaire hari umupira bateye basigaye one on one n'umuzamu mbonera tegaho akaguru pare ahamana umupira ukuramo byibuze amagaje agiye kuruka ari ibitego bitatu ariko nibyo umupira w'amaguru nyine hajya byitaho kimwe iyi defense ya Rayon Sports ndiwo mbona gutya rero nitegereza neza amashusho ariko iyi defense ya Rayon ndiho mbona gutya niba ariyo bazamanura ku mwarabu ishobora kuzakora amateka irarangaye wagira ngo n'abantu bahuye uyu munsi bagahita bajyana mu kibuga umuntu witwa Rwatubyaye n'umuntu witwa Semana Aimable uyu mwana bibye umugono ntibamenya hano aje ntiyagate ahita depoza mu izamu n'abindi bintu byinshi ngo rero ngo uko bimeze bwo Claude tangire tugende twakira abavandimwe tangere ku musore wo mu rugo bwana Rugashu Rigana muraho Rigana amahoro ngeze ubwoba nta macho yitegereje Nyarugenge umuriro wase wagera rwose ngo inzu nakodeshaga bayishyizemo kuri sengisa ndumva umutima undya nibizi ikipe arizo tugiye gusohora nikaze amagaje uvuze ko uyagize umuyaga Rayon Sports ni iri gaje umwimiriro iri gaje riragenda ririhuta mbega ikipe ituje electrifying iyi kipe ni ya profeseri Amaris niyo ngabo banyarwanda umuntu utarebye iyi match kipe iteye ubwoba ekipe y'amagaje iranganza maze ibibazo mbiganire kinyamupira nigenze ganira kinyamupira tubanze duhere ku mbaraga z'amagaje amagaje ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere vuba igahita izigacajyana n'ikipe nka Rayon Sports established itwaye igikombe cy'amahoro amagaje abantu benshi bari biteze ko aza afite ikintu bita gutinya adversaire siko byagenze siko tubibonye imbaraga zabo zishingiye imbaraga z'umupira uwo ari wo wose match warebye iyo ari yo yose zubakira mu cyo bita plan du jeu umushinga umutoza yize mbere yo kuza gukina umukino plan du jeu y'amagaje bayubakiye ku kintu cyitwa gukina ibyo twita attaque rapide ni ukuvuga ngo ni ugukora passe nke tugasohora umupira muri defense tuwihutisha tujya ku izamu iyo mwiga uko ikibuga kigabanyije muri coaching ikibuga bagicamo imirongo n'abajya bareba amavideo y'abanaliste ku mantuza cyangwa turiya tuntu nko ku mateleviziyo mpuzamahanga bafata bakerekana nk'umukinnyi ahantu harahagaze bakamuzengurutsa akaziga bagira n'umurongo baca bakakwereka agace k'ikibuga yari arimo ubundi ikibuga bakigabanyamo zone enye bacamo ikibuga
hari izone yegere aho barengurira ya mbere hakaba n'indi zone yo hirya yegere aho barengurira ya kabiri hakaba na zone ebyiri ziri muri mediane hagati mu kibuga fata hagati mu kibuga hasigaye uhapasuremo kabiri iyi zone yitwa rero aho barengurira icyo gice nicyo magaju akoreramo attaque zayo birasobanura iki nuko ngo dore kuntu bani maje ya barogarde yarayifata akayiha umudefanseri nahite akina muremure akayisunika ikinjira hagati deja mbanze nshuri umurongo kugarukira muri mediane sorti zabo za baro gukura bari inyuma bayizana hagati biri kuborohera uzi ikintu bivuze ringe y'imbere ya Rayon Sports muri pressing iri week ntibari kugera ku bantu ngo bababuze uko kuntu gardien ayifata akayiha umudefanseri akayisohora akayigeza muri mediane igeza muri mediane hari ijambo abanyamupira b'inyarugenge bitamo ni ugukina rumwe rumwe ntabwo amagaje ahita akina rumwe rumwe ikigera mu murongo wanyu w'ikibuga kabiri bari kuransa udupira bakatunaga twita mu